Yes, mbahaye ikaze kuri kamera z'Urunana TV wakunze twari tudaherukanye mbahaye ikaze. Akabazo kamatsiko mbafitiye uyu munsi. Wakibaza arakaye. Waba wibaza ikibazo uti ni gute imihango y'ubukwe igenda? Niba warufite amatsiko kuri ako kabazo. Uyu munsi dufite ubukwe. Gendana na kamera zacu ku Urunana TV. Nta kindi tugusaba sibyo gukora subscribe kugira ngo imihango y'ubukwe yose zagenda uyimenya. Nta kindi tugusabye sibyo kugendana na kamera z'Urunana TV ukabona ibyo byose n'amaso yawe yombi. Nta kintu na kimwe tuguhishe. Twabasezeranije kuri kamera z'Urunana TV. Ubu aka kanya duhagurutse ahangaha tugiye kujya ku murenge kugira ngo amatsiko yawe ashire neza. Tugiye gutangira akantu kamwe ku kandi kugira ngo utabaza ngo se byagenze bite, ese nzabigenza gute. Nta kintu usabwa sibyo gukurikira kamera z'Urunana TV. Gendana natwe akantu ku kandi uragenda ukamenya igikorwa ni kirekire tugiye gukora. Urasabwa gukurikira kamera z'Urunana TV buri kimwe cyose urava mu bukwe ugisobanukiwe. Birashimishije cyane kuko nari nayo yasezeranije mu kanya gashize. Uwo wakurikiye iyi video byose bagiye ubikurikirana step by step. Ubu ngubu tugiye kuva ahangaha, tugiye gusaba no gutanga inkwano. Ubwo nituva gusaba no gutanga inkwano, buri kimwe cyose uragenda ugisobanukirwa kugira ngo utazabate se nimva ku murenge bizagenda gute. Ndagusaba gukurikira kamera z'Urunana TV udahwema no kuyigaragariza bagenzi bawe, ukora share ndetse utarakora subscribe. Nagusaba kubikoza aka kanya kugira ngo buri kintu cyose cy'ubukwe, umuhango w'ubukwe ujye ugenda usobanukirwa. Nta kindi wasabwa sibyo gukora subscribe.
Godo. Ese
waretse nkabanza ngasomo komba niba nta naka no nasugira ngo nari guhereza data ubwo se washize mu muhanga ubwo se cyagwawe cyangwa kamera bene ko yango washize agati ibahaze ni ukapura reka tubanze turebe na isoma ntatembagare nawe uraza kuzuka ano gusa kongera soku ngaho cururu kure ni cyemezo batori wagize bako nawe ugashyira abanzu cururu abanzu cururu Jodo, mubyeyi wanjye ubanza noneho rwose wasoma n'umusaza ni umuhamasi yaryoshye iwabo koko kuko kepfu warezi ku buzima bwacu nimuntiza amashyi atageze ku mashyi dushimira ababyeyi uburyo baganira mu bihe bitambutse twaje mu muryango wo kwa Kabera ntabwo twaje turimbaga ingana gutya singana gutya ibyo twari bake ariko uyu munsi twahagurukanye bakwe umuryango wose wo kwa Theoneste twageze rero mu muryango wa Kabera mu bihe bitambutse twaraje tuza dufite urukundo ruri ku mutima wacu urakoze cyane ubundi bavuga ko umugambi w'ikimpongo ari waraye koko abantu b'umuryango wa Theogene twarababonye hano kwa Kabera batubwira ko mugenzwa n'amahoro mudusaba irembo turabibemerera n'ibyangombwa bigendana no gusaba irembo murabidushyikiriza turabyakira turabishima ndetse twagumye kuganira muvuga ko mwari muturanye n'umugabo witwa Gasenda Taze urivuga ko wamwe ngo yari so wanyu mbese nawe wazagira ugatara bigahera cyangwa bigatema bizagenda gute urambwira uti umusaza yarashaje twaramuherekeza yajyanye n'imico ye utubwira ko ibyo byose mubifite mwikwije mwaje kuko muri intumwa z'umuryango ariko nakumusanga natwe uko mwanganaga ngo twabarutaga cyane duhana umugambi wo kuzahamagara ba nyirasenge ba basaza be ba se wabo ba benshi mukazamuka yogeraho igitekerezo cyane ibyo rero mukoze tugiye kuba dusubiye mu matsinda gatoya tuganire tuganire mu muryango twumve ko hari umuntu waba afite icyo bakemangaho twumve ko hari umuntu mwaba mwarahemukiye twumve ko hari uwagira inzitizi avuga ati umukobwa wacu ntarakura hari n'ababeshya ngo ari ku ishuri ibyo byose mubitegeranyije kwizera murakoze data nimehobe witegereje neza zino mfura zose zo ku murongo w'imbere ntacyo twazishinja rwose ariko niba atari amaso yanjye areba akaba yanshuka unyemerere mbaze n'umusaza mbere ko ndahari abandi naha ijambo wo mu muryango naranyemereye mbaze turakwemeye mubyeyi Deo abantu bose bicaye inyuma yawe mwagendanye twagendanye bano bantu ni ukuvuga ngo ntawe mwahuriye mu nzira ngo abanye imitwa yawe akurikiraze nk'umuvumba hawe n'uriya musore wambaye ikote ry'umukara mwagendanye haguruka haguruka kwanza nawe n'umwana wawe mwagendanye uriya nawe n'umwana wanjye rwose uriya rero dawe
Arabanze nzira nibyo rumugenza ariko kuba uno mugabo yagendanye n'uri ya mwana ni bya gatangaza. Regaburuka. Uri amusoro ubona. Niba ari umwana wa Dewo. Ni umugisha Dewo yaba yagendanye. Muti kubera iki? Twahingana ku ishuri. Naba nataye ikaramu nava ngo nigera mu rugo muravana. Akandeza ikaramu nkandika. Kubana batanze amasomo akomeye, nkumva wenda ngiye mu mutwe hajemo igihe. Akambera imfura akangopeza. Sha, uwo ndi wa wagizemo uruhare rwose. Niba nta wundi wo mu muryango wa Dirisha Shika abantu mwagendaga. Bakamubaho umugeni. Nta nubwo yari kumusiga. Ntabwo yari kumusiga rwose. Hanyuma kandi na none mubyeyi, njyewe ibyo byari ibitekerezo byanjye nk'umwana mu muryango. Niba hari uwakumva hari ikindi yatubwira gusa mureba abantu b'imbere n'uyu musore mumukuremo. Niba mwumva hari uwo mufite impungenge indangururamajwi irahari. Hari uwo mufite impungenge? Niba ari ntawe numva amashyini impundu by'ababyeyi. Ikintu ntabwo tuka rero Dewo n'abantu mwagendanye murakajya mu ijuru mwigenza. Arakoze gusangiza amagambo mwongere amashyi. Ariko Dewo nk'uko twakubwiye ko tugiye guhamagara umuryango, tugahamagara inshuti, tugahamagara abavandimwe, tugiye mbere y'uko tubaza nyirasenge ko umukobwa yakuze, tugiye kubaza umusaza umwe hano nawe yemere bataza kugera mu rugo bakangasha bati hari ijambo dutangira umugeni. Urakoze cyane. Bariya bagabo ko nabonye bose ni intore gusa. Urabona imyaka ngezemo. Ngeze kugenda mu kiriya gice cy'umubitsiho. Ariko nza kugera mu rugo rwa buriya mu bice hariya. Baranyikira cyane. Bantu matandamwa. Nta kintu twabima rwose. Murakoze. Igihe kimwe rero nagiye kurangura muri Rutsiro mpura n'uyu mudati. Icyo gihe yari atwaye imvura nyinshi irimo kugwa, nuko ampakira imizigo nta kibazo andangira n'inzira. Nshimye Imana ko uyu munsi byagenze neza. Hari ikintu wongeraho? Reka nta na kimwe. Dawe, umugani gugana kariho. Ndi nyuma yaragurutse igwa mu kigo ndabona munsi y'urugo ifite mama kwisanga nongere wikize. Rero ubwo byaganiriye n'umubyeyi ubundi ibindi byo murabere nka rucapa. Dewo karame karame, turabona n'ikirere gihindutse nyamara ngaho niba waje wikwije aho saba umugeni ikamusaba. Nshuti yanjye yego, wamubwira se gusaba umugeni ukazana amajerekani n'amadobo n'ibiki? Koko ibyo ntabwo bisaba umugeni. Papa, hanyuma amaze kumucira mu ishyamba, reka ni namwe mubimaza murabizi, reka nayo kuza kuba nashaka gutanga ikizamini imbere y'abakintuje. Ariko umubyeyi wanjye ndakwegera Imana, burya iminani y'abakobwa ibiri, hakabaho umunani ubanza, hakabaho n'umunani uzaza. Amaze kubona ayerwa agiye kuramira umwana we arimo kurira, mwihitiraga nimubona bikwiye maze kubyakira. Ibyo byose Dewo karame, umugeni genda banze wegere uriya mugabo mwicaranye.
Mwanzi mganiri. Umwana w'umwe nashaka kugumya hagarare ni we mwibyariye. Ariko bose turagusaba kusaba umuge. Tusaba umuge. Ariko yenda muri turafatanya nkuko musaza w'umutambo yarabivuze. Yenda twari tubaje izi mpano za mbere ariko tubaje no kuzira na byo byakunda bakitwaje. Urakoze cyane rwose. Yenda ubanze wicare nawe mwazanye noneho nubone nawe utanyuze uhereze n'uwo mugabo wicaranye asaba umuge. Hari ikibazo se? Nta kibazo. Mbere yo kumenya kandi wari watwemereye MC MC arakubwiye yego ati umukobwa asabwa n'impano za mbere hari izibanza akabona izikurikiyeho zirukubiri toranya n'izibanza rero ngaho noneho ari zo ukoresha ibindi ubishubije nabyo byakunda rwose reba umuhungu wagufashe ariko ese wandinze ko nta kibazo nyine ko bikaze gufashe babiyumvisha nyine erega nuko ntawihuta yewe yatera ibyaha tubonyerega wikoreye tugira ubwoba kubyikorera byo byari ngombwa abaze mama turaza kwitwa nti ntabwo tugenda tuzanya donyori donyori twebwe bazi mvuge nta byose ni byiza iwacu rero ntabwo zijya zikoma inkongi iyi ni cyose cyogeringa ntabwo ijya igenda yonyine iyi ngiyi ni rugore biragendana iyo ni isuka niyo guhinga utuma inka uru runywere nagira amafaranga kudushakaho umukobwa uzajya umuhamagara gusa muri ayo mazina yose tukubwiye wari wumubwiye amazina angahe neza tuvuge ko wumva nabi ntabwo wumva nabi nakubwiye umukobwa jana ibyo ni rimwe umubwira muri urunywere umubwira agira amafaranga irindi nawe rivuga ni muri urunywere amba none rero muri ayo mazina uwo mukobwa uwo mugeni ushaka uzajya umuhamagara nde kandi nabivuze ahubwo ngo ubwo najyana namuhamagara nzamukobwa ya ntabwo ariko yitwa muri ayo ngayo ntabirimo ariko hirya ya muri uru nkwere na nzamukosha harimo na mukobwa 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 jana nabyo ijana uraritunze ijana y'umuryango ijana rwose turazigira ubwo rero ubwo mwikwije reka tuguhe umuntu agukoshe reka tuguhe umuntu agukoshe murakoze umugabo tubwiye ko yikwije urikwije rwose ufite amashyo angahe kandi twayavuze angahe ngiritse ijana zirahari rwose ufite harimo umunani ukize umunani urahari
Shashi umunana arari nka arari mfizi mu mahere urabyemera wakwezi kandi arize yasabye nyene izo kwe nizi urumva n'ubwoko bubiri wakwezi amashashi arari mfizi mu mahere bwoni bwo amashashi nari nje ngo umunana ucinze ntabwo twaje kumunana ucinze bakaze ntabwo tukumunana ucinze urakoze cyane amashashi arari mfizi mu mahere ubugere bagushimire koko umusumba tubanye mu kanya ajye kuruhuka avuga ko inyana munani zirari mfizi mu mahembe zageze mu zindi kandi turabizi neza ko kwa Theogene nta binyoma bihaba yantabye kandi tuzi ko mutatuzanire inka zirwaye ngo muzishyire mu zacu turazishima noneho rero inka zageze mu zindi ngaho kwa haguruka udukwere murakoze cyane izi wacu rero ziradahirirwa ariko ntabwo tubigisha kuzidahirira aguhita maze reka nere kugaha akazanira ibibazo reka nkaguhe kabivura kavuga ko nta bibazo bihari yitwa mwikize ako mu muco wacu w'abanyarwanda yitwa Kayuya abandi bakakwita nta joro ry'umworozi akayuye ukora akajura oya ntabwo arakara ntabwo arakara oya ntabwo kwiba kunyara ariko twebwe tukita nta joro nta joro ntibakumbera amashyi nta joro birazi nk'ubusa uko haba hose haba bakajyana ukagira vuba vuba ukahabagaburira akira wa mugabo hanyuma rero ikintu kibumbi kandi ubu ugiye kumbaza niba ari icya kijyambere ingoma yari umuturanyi ariko nta bikoresho byiwe tugitunze twebwe iki ni cyo kwa Theogene cyari cyo kwa Theogene ndagishima ni ukuri mu gishima utyo izi wacu ziradahirirwa ziba hindukira shop hindukira hariya hindukira reka nze ndone njya mwiriba cyangwa njya igasozi aho uri mwiriba sugira asa nk'aho hasi n'umunyu hejuru amazi agira inka n'amari tujye ubwami n'igiseke urakoze cyane rero deo nimumushimire deo ibi byose yatubwiye abigize ingiro rwose kwa Theogene imvugo niyo ngiro rwose deo rero ndakumva nabonye n'umusore mwiza ariko n'umugabo mwiza
Brigitte!